Data wa twese mwiza uri mwiru izina ryawe rihabwa icyubahiro muri uyu mwanya tugushimiye ko utugejeje aha tukaba tugiye kwiga ijambo ryawe turakwinginze kugira ngo bane natwe kandi buri muntu wese ukurikirana kino cyigisho muri uyu mwanya ndetse na nyuma yaho turakwinginze cyane ngo ahabwe umugisha nawe kandi hagira igikorwa mu bugingo bwe kugira ngo twitegure ubwami bwawe urakoze uko twumvise tukwambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen bavandimwe uyu mwanya tugiye kwiga ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana tugiye kwiga rifitanye isano n'icyigisho twize ejo ku rubuga rwa The Last Call Messages aho twabonye neza ko hari amasagonda abiri njyana muntu musanganyamatsiko rusange ivuga ukwitandukanya cyangwa se gutandukana kw'ingenzi twabonye isagonda rimwe rikomeye cyane ari isagonda umuntu afatira mu mwanzuro finali wa nyuma wo kwakira umwami Yesu iyo ni isagonda njyana muntu kuko agenda agahita atungukira kuri Yesu neza iyo afashe uwo mwanzuro bo ariko ashobora no gufata umwanzuro nanone wa wundi udasubira inyuma uzamugira ingaruka z'iteka ryose wo kwanga Imana agakurikira Satani isagonda rya kabiri ryo ni isagonda ridashobora umuntu adahindura iyo ryageze ubwo biba birangiye ntacyo umuntu yabikoraho kindi ni isagonda ryo gupfa aho umwuka uhera bikavuga ngo birarangiye iyo ni isagonda rikomeye kandi riteye ubwoba ariko iryo sagonda kugira ngo umuntu asoze mu yandi magambo ikibazo cyaryo nuko nta kintu ushobora kongera gukosora mu byo wakoze mu mibereho yawe niba iryo sagonda rikugereyeho mbese wigeze utekereza umunsi wenda umunsi wo gupfa kwawe wigeze ubitekerezaho ibyo ngibyo nibyo twagiye tureba uyu munsi rero turi bwige amagambo akomeye cyane avuga ngo uburozi bwavuye ku isoko n'ubukiririmo akaga ko gukoresha agahato cyangwa se igitugu ibyanditswe byera bitugaragariza ko Babuloni iroga byahishuwe igice cya 18 ubona uburyo Babuloni iroga uburyo yateretse amahanga yose inzoga hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye isi murikirwa n'ubwiza bwe arangurira ijwi rirenga ati iraguye iraguye Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu kandi abami bo mu isi basambanaga nawo abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwabo no kudamarara murongo wa kane numva irindi ijwi rivugira mu ijuru riti ubwoko bwanjye nimuwusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera ku ijuru kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo aya ni amagambo akomeye cyane turaza gukosoma kino gice cyose turakirebamo ariko nta nubwo tuza gutinda kuri ubusobanuro ahubwo ijambo rivuga ngo mwe gufatanya ku byaha byawo nimusohokemo icyo ni kimwe ariko mwe gufatanya no ku byaha byawo kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu kandi abami bo mu isi basambanaga nawo abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwabo no kudamarara numva ijwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo murongo wa gatandatu muwiturire uhwanye n'ibyo wabagiriye kandi musagirizeho kabiri bikwiye n'ibyo wakoze mu gikombe wafunguriragamo muwufunguriremo kabiri nk'uko wihimbaza gukidamara ukishima ibyishimo byinshi muba ariko muwa kubabazwa agashinyaguro no kuboroga
kuko wibwira guti nzicara nicara ndu umugabe kazi sindu umupfakazi nicyo gituma nta gahinda nzagira na hato kubwibyo ibyago byawo byose bizaza ku munsi umwe urupfu n'umuborogo n'inzara kandi uzatwikwa ukongoke kuko umwami Imana uciriye witeka ari y'imbaraga kandi abami bo mwisi basambanaga nabo bakadabagirana nabo bazawuririra abamorogere ubwo bazabona umwotsi wo gutwikwa kwabo bahagarikwe kure no gutinya kubabazwa kwabo bati ni ishyano wa mudugudu munini we yewe Babuloni wa mudugudu ukomeye we ubonye ishyano kuko mwisanywe iteka uciriweho rigusohoyeho magambo arakomeye cyane 11 niho tugeze n'abatunzi bo mwisi nabo bazawurira abamorogere kuko ari nta uzaba akigura urutundo rwabo muze kwitondera ahangaha ndashaka kugira ngo ninde kuri no urutundo rwa Babuloni ndagira ngo ahantu matinde cya ahantu matinde muze kureba neza abami bo mwisi nabo ngo bagenzaga gute abatunzi n'abami barabuborogera kubera ko nta bubasha kukigura urutundo rw'uwo mudugudu uretse mwumve rero iby'uwo mudugudu tunda ari zahabu ari ifeza amabuye y'igiciro cyinshi ngo tugeze kuri gatatu imaragarita kane imyenda y'ibitare gatanu myiza imyenda y'imihengeri gatandatu na hariri n'imyenda y'imihemba n'ibiti byose by'imibavu n'ibintu byose byaremwe mu mahembe y'inzovu n'ibindi byose byabajwe mu biti by'igiciro cyinshi cyane n'ibyacuzwe mu muringa n'ibyacuzwe mu cyuma n'ibyaremwe mu ibuye ryitwa marimari na mudarasini n'ibinzani n'imibavu n'amavuta meza nk'amadahano n'icyome n'inzoga n'amavuta ya erayo n'ifu y'ingezi n'amasaka n'inka n'intama n'amafarashi n'amagare n'imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo ngize ibintu 29 kugeza ubu tuvugana nge nabibaraga ntabwo nzi niba mwabibaraga namwe reka twegere hepfo turebe ko hari ibindi kandi mbuto umutima wawe wifuzaga zigukuweho n'ibintu byose biryoha neza n'ibisa neza bigushizeho ntibazabibona ukundi umurongo wa 15 abatundaga ibyo abo mudugudu watungishije bazahagarikwa kure no gutinya kubabazwa kwabo barira baboroga yego mani baho umugisha ndabona ko turi kugendana bavuga bati ni ishyano mudugudu ukomeye wambitswe imyenda y'ibitare myiza n'iy'imihengeri n'iy'imihemba kandi ukaribishwa n'izabu n'amabuye y'igiciro cyinshi ubonye ishyano reka mbabwire nakomeza nkavuga amagambo menshi cyane mvuga kuri uyu murwa ariko ndagira ngo mbabwire we katwigarukire kuri aya magambo agaragaza neza ko Babuloni hari ibintu byinshi yatundaga kandi ibyo bintu Babuloni yatundaga byagarutsweho cyane ubwo bagaragazaga iki mu bucuruzi bwa Babuloni hagaragaye ibintu byinshi turabibaruye tubona biragera ku bintu 29 batondaguye muri Bibiliya kandi nugenzura ukareba neza uzasanga ko ibi bintu ubigeze kuri Bibiliya byose uko babitondaguye bigera kuri 29 ni ibintu bigenda bigafata domene zitandukanye mu yandi magambo ni ibintu uramutse ubyinjiyemo cyane uzasanga mu buzima bwose bwa kiremwamuntu Babuloni yafashe aho hantu hose maze iragenda ubucuruzi hafi ya bwose muri serivisi zose Babuloni yaragiye yinjiramo ariko ikintu gitangaje cyane nk'uko muri bubone hariya ni hariya nanditse n'umutuku ndetse na move ni hariya bavuze ngo mu byo Babuloni icuruza harimo n'imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo mwibaze kuba Babuloni icuruza mu by'icuruza harimo imibiri y'abantu ndetse hakabamo n'ubugingo bwabo ndashaka kubabwira ko mu bintu byinshi Babuloni icuruza kandi ibintu byagiye biyikungahaza
ahanini muzasanga ko imibiri y'abantu n'ubugingo bwabo nibwo Babuloni icuruza. Kandi nagira ngo mbabwire Babuloni ikoresha abantu Imana ibahumugisha cyane. Ntabwo Babuloni mu yandi magambo ntabwo Babuloni igirira abantu imbabazi, irabacuruza kugeza igihe icuruza imibiri y'abantu ndetse n'ubugingo bwabo. Ndetse arukoresheje ijambo ry'icyongereza avuga ngo ni souls of men, iyo ni imitima yabo, ubugingo bwabo. Iki kibazo cya Babuloni ni ikibazo gikomeye cyane, kandi umuntu wese wifatanya na Babuloni agakorana nayo muri buno bucuruzi cyangwa se akayitera inkunga muri ubu bucuruzi muri ubu buryo, mu buryo bwose abishyiramo imbaraga abizi cyangwa kubwo kwanga kumvira imiburo, ntabwo ibintu byamuba amahoro. Kubera ko Babuloni buno bucuruzi icuruza n'amanyanga ikoramo n'uburyo isambana n'abanyapolitike b'isi ni ibintu bikomeye cyane, ariko icuruza ubugingo bw'abantu. Kadukomeza twegera imbere, ariya magambo ntabwo nkomeza kuyasoma, ahubwo reka tugere kuri ariya magambo ari mu ntambara ikomeye. Paje 414 handitse amagambo meza cyane ngo Satani nanone akora no mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye. Aya magambo arakomeye. Satani nanone akorera mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye. Birumvikana neza ko ntabwo Satani ntabwo azawe mu mubiri we nk'uko umunsi Satani, ahubwo akoresha ibiremwa. Kandi ibiremwa bikomeye cyane akoresha, ikiremwa muntu nicyo gikora uruhare rukomeye cyane. Rero nukuvuga ngo Satani akoresha abantu, ntabwo rero Babuloni ubwayo nayo ubwayo igizwe n'abantu, abo bantu nibo Satani akoresha bagakora buriya bucuruzi bacuruza imibiri y'abantu. Yiyigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ikibimwemereye. Mu yandi magambo, mu gihe Imana itari yamwitambika akagenda agakora ibyo yishakiye, ni ukuba agakoresha imbaraga ze zose kugira ngo ategeke ibintu byose muri icyo gihe. Ubwo Imana yamuhaga uburenganzira bwo kubabaza Yobu, mbega ukuntu imikumbi n'amashyo, abagaragu, amazu, abana byose byayotse mu mwanya muto. Icyago gikurwa n'ikindi, Imana n'ikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi. Nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova, kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze ko azahagarika gusuka imigisha ye ku isi kandi akure uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye, bakigisha abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo. Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe. Aya magambo ndagira ngo tuze kwitondera cyane kubera ko arakomeye. Hano haratugaragariza ko Satani ngo agenza uko ashatse umuntu wese wanze uburinzi bw'Imana, akanga amategeko y'Imana. Buriya ndashaka kubabwira ngo mugenzure murebe aho isi igeze. Babuloni yakoze akazi gakomeye cyane. Babuloni yakuyeho amategeko y'Imana, yakoze ibishoboka byose ngo amategeko y'Imana ateshwe agaciro kandi amategeko y'Imana avanweho. Ibyo byaragiye biragenda bifata abantu b'ingeri zose mu buryo butandukanye. Babuloni iragenda irabayobya ku rwego rushoboka rwose. Nizo mpamvu muzabona ibitekerezo bitandukanye, harimo ibitekerezo bivuga ko amategeko y'Imana yabambwe Karuvari, ibitekerezo muzumva bivanga isabato yari y'Abayuda, ibitekerezo bizana ibijyanye n'ihindagurika rya evolisiyo, ndetse ibivuga ko abantu itorero rizagenda mu ibanga, ibivuga yuko n'ibindi bitekerezo byinshi cyane, ibitekerezo byo kwita umunsi w'icyumweru umunsi w'umwami wacu, ndetse n'ubundi buyobe bwinshi cyane. Babuloni yinjije yongeyeho igaburira abantu bose inzoga, ariko igikomeye cyane n'ikindi gikomeye, ikora ubucuruzi, icuruza imibiri y'abo bantu kandi ikoresha abantu kubera ko Babuloni igizwe n'abantu. Aya magambo arakomeye cyane rero, ariko Imana ishimwe cyane kubera ko niyirinda ubwoko bwayo. Muntu w'Imana turi kumwe kuri uyu murongo, ndagira ngo nkubwire ko Satani ntabwo agukunda, nta nubwo Satani akugirira impuhwe, ahubwo nuko Imana imukurinda
ahubwo ujye ushimira Imana. Buriya abamarayika b'Imana bajya batangazwa n'ukuntu igihe bari kuturinda, wenda hari igihe babona twirangariye bakabona urugamba turi kurwana wagira ngo nituruzi, kandi mu by'ukuri Imana yarabohereje kugira ngo babe barwana intambara nyinshi ku bwacu, ariko rimwe na rimwe bakabona dutera agati mu ryinyo abantu akabona bakagenda bagwa mu byaha biyongeza ibindi, ku buryo ni ibintu bibabaza Imana cyane. Ijuru riba ryashyizemo igishoro gikomeye cyane. Ijuru riba ryashyizemo imbaraga zose zishoboka kugira ngo umuntu abashe gukira, kugira ngo umuntu abashe kunesha ibyaha, ariko wareba ukabona umwana w'umuntu we yitereye agati mu ryinyo. Bantu b'Imana, duhuriye kuri uyu murongo, ndagira ngo mbinginge mutekereze neza akazi Babuloni yakoze, hanyuma akadakoresha Satani. Mureke twe kumutiza umurindi natwe, kugira ngo noneho natwe aduhindure ingaruzo za muheto ze. Imana idufashe cyane, kandi buri muntu wese abitekereze. Reka mbabwire uyu munsi, ndagira ngo mbabwire ko hari ibintu Babuloni ikora, iri gucuruza ubugingo bw'abantu, iri gucuruza ubuzima bw'abantu. Ibi bintu byaragiye bigera mu nzego zikomeye cyane, bigera mu nzego zose z'ubuzima. Abantu Babuloni iragenda irabacuruza ku rwego rukomeye, ibakorera ibintu by'akataraboneka, ibintu bipfuye cyane. Rero ibi bikorwa Babuloni ikora ni ibikorwa bibi cyane, kandi ndagira ngo mbabwire ngo Babuloni, akenshi abantu bitwa abana b'Imana bakunda kugaragaza ko batari muri Babuloni. Abadivantisi umunsi wa karindwi bakunda kugaragaza ko itorero ritabaye Babuloni, n'umuntu akibwira ati si Babuloni. Wenda ibyo byo wenda tuzagenda tubigarukaho, tuziga byinshi cyane mu wenda mu bijyanye n'ibyo ngibyo. Ariko noneho ndagira ngo mbabwire bavandimwe, igihe cyose umuntu yegure gukorera Satani, igihe cyose umuntu yegure gukorera Satani akigira imbata ye, icyo gihe ibyo ari gukora aba arimo agambanira ubugingo bwe, kandi bisoza abaye igikoresho cya Babuloni. Ni nazo mpamvu abantu bacu abadivantisi b'umunsi wa karindwi uyu munsi tuvugana, benshi bahindutse ibikoresho bya Babuloni, ndetse bakora bagira uruhare rukomeye cyane mu gucuruzwa kw'imibiri y'abantu. Njya nkunda kwibuka amagambo akomeye cyane ari muri kino gitabo cy'Ibyaduka, Igihamya cya 612. Kandi ndagira ngo buri muntu wese asome aya magambo, ntabwo ngiye kuyaprojeta, nibiyakurikire muyasome. Ibyaduka byo mu isi imperuka, Igihamya cya 612, hari amagambo akomeye antangaza. Haravuga ngo hazakorwa umurimo w'agatangaza, abapasitoro, abanyamategeko, abaganga bazaba baremereye ibyo binyoma gutegeka ubushishozi bwabo, nabo ubwabo bazahinduka abashukanyi bifatanye n'abayobejwe, bazigarurirwa n'ubusinzi bw'iby'umwuka. Aya magambo mushobora kuyabona mu gitabo cy'Icyongereza cyitwa The Upward Look, cyangwa Kureba Hejuru, Ukureba Hejuru, page 317. Aya ni amagambo n'ubuhanuzi bwahanuwe mu mwaka w'1905. Hazakorwa umurimo utangaza cyangwa w'agatangaza, abapasitoro, abanyamategeko, ndetse n'abaganga bazaba baremereye ibyo binyoma byabo gutegeka ubushishozi bwabo, nabo ubwabo bazahinduka abashukanyi bifatanye n'abayobejwe, bazigarurirwa n'ubusinzi bw'iby'umwuka. Mu yandi magambo, mu gihe cy'icuruzwa ry'imibiri y'abantu, mu gihe cy'urugamba ruheruka Satani arwana na Kristo, mu gihe abana b'Imana bazaba bari kurwana urugamba, hari ikintu batubwiye hano muri iri jambo. Batugaragarije ko hari imbaraga zigera muri eshatu zizakora umurimo w'agatangaza, kandi abazaba bari gukorerwa mu izo mbaraga, abo bantu bazaba bafite ubusinzi bw'iby'umwuka. Mu yandi magambo, ntabwo akenshi uzasanga ari abantu batazi iby'umwuka, ahubwo bazaba ari abantu babivugaho. Abo bantu rero ni imigabane itatu: abapasitoro, abanyamategeko, ndetse n'abaganga. Abapasitoro bahagarariye abantu b'iby'iyobokamana,
aba pastoro aba bishop aba revera aba papa aba nabandi batandukanye ukurikije amatitire yabo bagiye biha ni menshi cyane wenda pastor ibyo musumba ibyo ngibyo akwibaza nka za revera ndi ngo ni revera ngo ni papa ngo ni padri bisobanura patri data watwese ngo patri ni data watwese monseigneur ni monseigneur cyongereza monseigneur ngo ni umwami wanje ngo ni musenyeri my lord niko bavuga mu cyongereza ugasanga umuntu aremeye bakaza bakavuga ngo my lord bakabimubwira nawe akitaba ijambo ry'Imana ryo ryaravuze ngo ntimuzagira umuntu n'umwe mwita data kuri iyi si ibyo bintu byose ayo matitire menshi cyane uwo mugabane n'aba bantu ngo hazakorwa umurimo w'agatangaza uwo iryo gurupe ry'abantu abanyamategeko bahagarariye abayobozi ba politiki abanyapolitike ndetse n'abaganga bazaba baremeye ibyo binyoma gutegeka ubushishozi bwabo natangajwe n'uko mu buhanuzi bwatanzwe n'abaganga bashyizwemo muri uyu mugambi kandi uyu mugambi uzakora ibintu bikomeye cyane rero ndagira ngo bavandimwe twitonde cyane kandi ntangazwa n'abadivantisi umunsi wa karindwi by'umwihariko bahawe umucyo mwinshi ariko ugasanga icyo kintu ibi bintu ntabwo babyitayeho cyane kuba abaganga bazagira uruhare mu gukoresha abantu amayagwa bagakorana n'umwanzi ku rwego rukomeye kandi bagasuka abantu benshi cyane kubera ubusinzi bw'iby'umwuka bazaba bafite bafatanyije n'abanyamategeko ndetse bagafatanya abapastoro bazafatanya n'abaganga bafatanya n'abayobozi mu bya politiki abo ngabo bazaba bafite gahunda bazakora ikintu gikomeye cyane cyo kuyobya ubwoko bw'Imana kandi kubera yuko abo bantu ari abantu biringirwa ubusanzwe kubera ko ari abantu bafite imbaraga ku buzima bw'abantu mu buzima busanzwe kubera ko ari abantu baba barize bazi kuvuga ibintu neza bagerageza kubisobanura bakoresheje n'ubucurabwenge bwinshi baba baragiye baniga cyane cyane ko baba ari abapastoro abagiye muri za teolojiya n'ubundi usanga n'ubundi ibyo bintu bimeze nk'ubucurabwenge babyiga bikagenda bikabasubiza inyuma bikabahindura abandi bantu ibyo ngibyo uzasanga kubera ko n'ubundi mu burozi bwa Babuloni kenshi ba muri za teolojiya abantu bajya gufatiramo ni ibintu byoroganijwe n'abajezuwiti n'ubundi kandi ubungubu abapasiteri nibyo bahuga baragenda bagahugurwa ntibamenye ko barimo barya uburozi umuntu akazagaruka yaragiye ari muzima ugasanga noneho agarutse yarahindutse mubi cyane ukibaza aho yononekariye kandi yononewe n'inyigisho yahawe muri icyo gihe ariko na ubwe agira ngo arimo ariga ibintu by'akataraboneka cyane cyane ko biba ari ibintu biteguwe mu buryo bwiza kandi inshuro nyinshi imbaraga z'abari kuzishyira mu bizami nta mwanya bafite wo kugenzura niba hari mu buyobe abari kurwana na modire nuko ariko abari kubyizera bigenda bikorera mu bugingo bwe ubundi akazaza kubyaturika mu ntara yivuga butumwa cyangwa muri diyoseze cyangwa muri paruwase bitewe n'imvugo ze nazo zashyizweho na Babuloni yego rero ndagira ngo iki kintu cyumvikane neza abantu bitonde muri kino gihe gikomeye cyane ubu ngubu uyu munsi turi kuvugana mwese musanzwe murabizi neza tumaze igihe kinini gimaze gutambuka abantu barimo bahatirwa bahabwa ku ngufu cyane cyane nko mu bihugu bimwe na bimwe harimo nk'igihugu cy'u Rwanda abantu barimo bahatirwa ku ngufu byumve neza tubijyanemo neza abantu barimo bashyirwa ingufu bahatirwa guterwa inkingo za COVID-19 cyangwa za coronavirus ibyo bintu ngira ngo mwese murabizi ntabwo ari ikintu gishyashya byabaye kandi bira nubwo bisa n'ibimaze kugenza gake ariko na n'ubu biracyari ibyo bintu bijyanye n'agahato abantu bashyiraho bihita bikugaragariza neza uburyo Imana ibaha umugisha abantu bari kuvuga ati turabizi ibyo bira abantu bara ibyo bintu abantu barabizi noneho reka mbabwire mwumve neza ako ni agahato kamaze iminsi gakorwa
ariko iteka ryose irijyanye n'agahato biba bituruka kwa Satani ntabwo Imana igikoresha agahato mu mibereho yabo ubundi kimwe mu bintu byagaragaza ko ibintu biturutse kwa Satani ni igihe bitangiye gukoreshwa amagahato Satani niyo mikorere ye kubera ko ashaka gutsikamira umudendezo w'umutima nama rero ubwo muri kino gihe ariko mu gihe abantu bari guhatira abantu ibyo dushobora kwibaza ibyo bintu bimeze gute ndetse nkuko komantere muri gutangaza ibivuga hari naba kugeza naho abantu bavuga ngo neka abantu baterwa uburozi sakiri zabibyara ikindi uburozi uburozi rero bwa COVID 19 burimo buragenda bucendera ariko mu byukuri abantu bo bwabagezemo birumvikana kandi bwakoze akazi bwatumwe ndetse buracyagakora ariko ndagira ngo babwire iyo ubonye abantu muze kureba hano hirya gatoya hano tugeze hano kuri screen muze kwitegereza iyo ubonye abantu ukabona bari guhatira abantu ibintu nk'ibyo ubwabyo nabo ubwabo batazi neza abanyapolitike ntibabizi neza abaganga nabo ntabwo babizi neza ndetse nabo banyamategeko ntabyo bazi neza n'abapasitoro ntabyo bazi neza ariko iyo mbaraga igafatanye ndagira ngo mbwire by'umwihariko abantu bose bagira bagize ndetse bagize uruhare ndagira ngo mbaburire abantu bose bagize uruhare muri ibyo bikorwa mu minsi yashize nabo bakabakirigiramo uruhare rwo kugira ngo bakomeze kuroga abantu kandi bazi neza yuko bari kubona neza ko ibyo binari ikibazo nabugingo n'ubu bakaba babikoze kacya ngo barabikoze kirya igihe gishize ndagira ngo bongere bitekerezeho nyabuna ndibaza ngo mbese umunyapolitike we ndahari ukuntu abikora ku mpamvu z'amaraporo n'ibyo asabwa umuganga nawe simbizi ibintu nk'ibyo nabwo ibyo bari kurwana nabyo nawe azi neza ko amabwiriza y'ubuganga nayo bwatamwemerera gukora ibyo ngo ahatire umuntu amutere ari muzima bigaragara narangiza amutere akumbaraga abandi bamubohe nibamara kumuboha narangiza ajye hejuru amutere bamaze kumukubita bamugize intere umuganga arabizi neza ko mu mabwiriza y'ubuganga biga mu byo mu bintu bitandukanye za deontologie medicale n'ibindi barabizi neza ko ibyo bintu ntabwo byemewe ariko umuganga agatinyuka akabikora umunyapolitiki agatinyuka agakora ibyo azi neza ko yaba ari amategeko asanzwe mboneza mubano yaba ari amategeko bwoko ki yaba ari itegeko nshinga ibyo bintu nta hantu bihuriye akemera agakora bene nk'ibyo kugira ngo abone amariro abone imirire n'ibindi ntamenye bandi ngo babashaka pesi imihigo umuntu akemera kumanika ubugingo bwe akamanika ku giti cyangwa akagurisha ubugingo bwe ku isoko ry'imburamumaro ari nako ari kubikorera abandi bose kugira ngo abashe kubona yesi imihigo kugira ngo abashe kubona ibyo kurya kugira ngo abashe kwibonera amafaranga ibi bintu bavandimwe ndagira ngo mbasabe umuntu wese wabigizemo uruhare ndashaka kumusaba kugira ngo yiyegurire Imana kandi buri wese agenze uruhare yaba yarageze muri ibi bintu Yesu ashimwe cyane ibi ni ibintu bikomeye cyane buri muntu wese akwiye gutekerezaho ntabwo ari ibintu byoroshye ariko noneho by'umwihariko reka nigarukire ku bantu bitwa ngo n'abiyobokamana abapasiteri b'abadivantisi umunsi wa karindwi ndetse n'abapasiteri b'ayandi madini ariko ninde ku badivantiste babonye umucyo mwinshi basomye n'ubuhanuzi mu mwuka w'ubuhanuzi basoma ibitabo bamenya amakuru neza buri kintu kigiye kuba muri iyi si cyakagombye kuba bakizi neza kubera ko twahawe ikarita ariko noneho barangiza ugasanga niba ibyo bihe bigeze abapasiteri abakuru b'amatorero abayobozi b'ibyiciro abayobozi ba zashiya abayobozi b'urubyiruko n'abandi bayobozi batandukanye ndetse n'abizera mu buryo bufatika bagize uruhare mu gukora bene aya makosa ariko n'ubu baricaye barimo barasenga baravuga bati byararangiye nta kibazo ariko uburozi bateye abantu nibo gutekereza kandi bibiliya mbwira ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'umuntu wese ukunda kubesha ndetse akabikora nta barozi abicanyi ntabwo bazajya mu ijuru uyu munsi tuvugana abanyamadini benshi cyane ndetse ugereranije wasanga arimo muri za 90%
babaye abicanyi ndetse hafi ya buri muntu wese afite nibura umuntu umwe cyangwa barenze umwe cyangwa se barenge bagera mu ijana igihumbi yamaze kwica mu bugingo mu mubiri we amaze kumwonona akamwica bamwe bagiye bavana mu mubiri na bugingo n'ubu abantu baracyapfa biturutse ku nkingo zitandukanye cyane cyane izi za COVID-19 bitewe n'imiterere yazo ubwo rero nk'umukuru w'itorero wagize uruhare mu gushishikariza abantu ndetse akabigiramo n'uruhare no gutangaza aho yerekana ati murakaza neza kamango ni mushyira itenta aho ngaho tubafashe muzane tubafashe gukaraba muzane tubafashe iki akavuga ngo reka ibyo bintu agashyiramo imbaraga muri ibyo bintu yaba umukuru w'itorero yaba umupasiteri yaba umuganga yaba umuntu umeze gute natekereze kuri ibyo bintu yakoze noneho no kuyobya abizera ku rwego rukomeye hanyuma bakajyanwa mu burozi reka nze mwereke none igihe cyose ukoze bene ibyo nta cyizere abantu benshi baza bavuga bati twebwe turabibabwira kubera ko tureba ubugingo bwanyu twebwe turabarebera imiti nta kibazo gihari ndibuka ka gatabo kasohotse karimo uburozi bwica kirimuzi kitwa ngo icyo umudivantisi akwiye kumenya cy'ubuhanuzi kariya kasohowe n'abantu ngo barangije muri kaminuza y'Ibutare ubona ko gakoze mu buryo bwa Laudatosi ubona ko wagira ngo ni Papa Francis wakiyandikiye ako gatabo handitsemo amagambo avuga ngo inkingo mbere ko zisohoka ngo babanza kuba ngo bazigerageje ngo ntabwo bishoboka ko bazizana zifite ikibazo ngo ntibishoboka ko banabikora ngo ntibanatubeshya ngo na ba Bill Gates ntibabikora n'abandi batandukanye ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko nagira ngo mbabwire neza uyu munsi ndashaka kubereka uburyo kuva kera kose ibigo ubwabyo bitangaza yuko imiti runaka yari mizima ndetse n'inkingo ubwazo ari nzima by'ubwabyo bigera ku rwego iyo miti myinshi nyuma yo kwica abantu batagira ingano bikurwa ku isoko bavumbuye ko byari uburozi none ukibaza ngo ese iyo bamaze gutangaza ko byari uburozi abantu bamaze kwicwa abantu bamaze kurimburwa abantu bagizwe ibisenzegeri abantu basizwe iheruheru yego murakoze cyane abantu basizwe iheruheru biba bimeze gute abagize uruhare mu kubishyiramo imbaraga babishishikariza abantu cyangwa babatsindagira babikabaha ku ngufu ibyo ngibyo amaherezo bazaba yanyu mbese ni murebe ubugingo buri ku bantu kandi baribajwe n'uburozi bwa Babuloni reka nze mbahe ingero reba hariya kuri screen aya ni amagambo ni ikinyamakuru cy'igihe igihe ni ikinyamakuru cyandikirwa mu Rwanda kirazwi ni ikinyamakuru gikomeye mu binyamakuru byandika mu Rwanda hano haranditse ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe imiti cyatangiye gukura ku isoko itujuje ubuziranenge ibyo byanditswe ejo bundi muri 2019 ku itariki ya 14 z'ukwa gatanu ndagira ngo twite kuri ariya magambo ikigo gishinzwe kugenzura ibiribwa n'imiti mu Rwanda FDA Food and Drug Agency cyatangaje ko hari amapaki y'imiti irimo ivura inzoka nka mebendazole na albendazole yakuye ku isoko ry'u Rwanda nyuma y'uko ubugenzuzi bugaragaje ko itari yujuje ubuziranenge ikibazo ushaka kubabaza nanjye mwansubiza ese iyi miti yari imaze igihe idakoreshwa cyangwa ntabwo yigeze ikoreshwa none ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo imaze gukoreshwa igakora amahano reka twegere hepfo cyane bakomeje bavuga ariya magambo mwite kuri ariya magambo asurinye bavuze ngo FDA icyo kigo yatangaje ko yafashe ibipimo by'imiti ikomeye igera kuri 15 itatu muri yo yiganjemo ivura inzoka hamwe n'indi ihabwa abagore babyaye bita kuri aya magambo ambabari yite kuri aya magambo yiganjemo ivura inzoka hamwe n'indi ihabwa abagore babyaye ihabwa abagore babyaye kandi abagore bagomba kubyarira kwa muganga nugerageza gushaka kubyarira mu rugo ubwo ngubwo kiba ari ikibazo ariko hari imiti uzaterwa wabyaye ubwo ni ukugerageza kugufasha ariko ikibazo kugira ngo badakomeza kuva basanze itujuje ubuziranenge ihita ikurwa ku isoko ryo mu Rwanda
none ndashaka kubabaza iyi miti imbere abagore yatewe bakayiterwa mbere yaho kubera ko nabo bari bizeye serivisi nziza bari guhabwa ubwo ingaruka yabagezeho zibazwa nde nk'iki gihe hepfo gatoya Dr. Karangwagiza ati kuva twatangira gupima imiti yinjira ku isoko ry'u Rwanda imiti myinshi yahabwaga abagore babyaye imwe muri yo twasanze tujuje ubuziranenge yamaze gukurwa ku isoko indi twasanze tujuje ubuziranenge ni imiti ivura inzoka harimo uwitwa mebendazole nundi witwa albendazole nayo yavuye ku isoko twayisimbuje indi yujuje ubuziranenge ibintu biratangaje cyane hepfo bavuze byinshi cyane baravango aho ikigo gipima ubuziranenge bw'imiti kigiriye mu Rwanda ubu hari n'inganda zajyaga zohereza imiti mu Rwanda zatwandikiye zivuga ko zikuye imiti yazo ku isoko ryo mu Rwanda none ndashaka kubabaza abavandimwe ibi bigo byakuye imiti yabyo izi nganda zakuye imiti yabyo ku isoko ryo mu Rwanda zikavangwa ntituzongera kubyohereza nuko zitagishaka amafaranga Mbese mutekereza ko ikibazo cya mutekereza ko kimwe mu bibazo byaba byarabateye gukora kino kintu ari ikihe niba mwabyumvise bibintu ni ibintu bikomeye cyane mutekereza ko impamvu zo kubanga ngo noneho twebwe tubandikiye tubabwira ko tutazongera kuhohereza imiti yacu kubera ko haje ikigo cya Food and Drug Administration cyangwa se agency ikigo gishinzwe kugenzura imiti imwe igatangira gukurwa ku isoko inganda zikandika ziva ngo twe ntabwo tuzongera kubyohereza mutekereza ko ari iyi mpamvu imeze gute mugiye mutarasubiza wenda ndagira ngo wenda ntangire subize nabwo wenda ndasanga mwana asubije ariko ndagira ngo banze mwumve neza yego nuko bigaragara neza yuko iyo miti batangaga ubwayo yari imiti irimo uburozi nabugabo babizi neza ko irimo uburozi ariko bakanga bakayizana ku isoko babonye ko hari imiti itangiye kuvanwa ku isoko baravuga ngo tuzohereza yacu kugira ngo uburozi bwari burimo butavumburwe rero biratangaje cyane nama mu byumba bakurikiye ku uburyo umuntu ashobora gutekereza imiti hafi ya yose itangwa usanga igenda ikurwa ku isoko ugasanga ibaze guhatira abantu umuti wowe ubwawe n'imiti babaga batangaje ngo yujuje ubuziranenge na bya bigo bikomeye na ziriya za Amerika na he hose bagiye basanga yari irimo uburozi bukomeye cyane mu myaka yakurikiyeho ndaza kubibereka hanyuma utekereze ngo niba hagiye gukoresha agahato ugakoresha agahato ku bintu nk'ibyo ntabwo utekereza ko n'ababikora inshuro nyinshi ubwabo basanga barakoze amahano kubera ko baba bararoze abantu ariko kubera imbaraga ibyo bigomba bifite bigasoza nta n'ukurikirana ubusa abantu bamaze kwicwa n'inkingo za covid aho bapfiriye bapfa impfu zitunguranye bitura hasi bamwe bagwa mu biro abandi bagwa mu bibuga abandi bagwa hehe abo bose bagenda bapfa impfu ziteye ubwoba mbese biri kubazwa abandi Babuloni ni ngome cyane iracuruza imibiri y'abantu ninde babibaza se abakagombye kubibazwa murakoze cyane ndabona n'abari gusubiza bavuga bati ntawe ninde se ni ikibazo gikomeye cyane ndagira ngo dukomeze tugende mu ndebere namwe mureba ibintu uko ibintu bikomeye cyane hepfo gato ya hasi baravuze ngo kutarenza kana mama uriya muti wahawe nyine wa rubendazole wahawe kutarenza kana mama 2022 yari ifite ikibazo cy'ubuziranenge kugwa ku isoko umutwi witwa miproso nawo niko byagenze aho ibinini bya garama 200 byaje mu kiciro nomero iri yabatanze yagombaga kutarenza mata 2020 nayo yakuye ku isoko bavandimwe uburozi bwakuye ku isoko ariko hari ubukiri ku isoko ndashaka kubereka mu mateka imwe mu miti yigeze gukoreshwa ha abantu bakayikoresha imyaka myinshi hanyuma ya nyuma yabo bakaza gusanga yararimbaguye imbaga kandi ibigo byitwa ngo bifite ubuziranenge muri icyo gihe byabaga byaratangaje ko iyo miti yizewe neza
hariya nujya ku rubuga ruriya rubuga rwa Wikipedia murayabona unushaka niho wakwandikamo ngo list of withdrawn drugs cyangwa se ruriya rutonde biri abisobanura ngo rutonde rwavanwe rw'imiti yavanwe ku isoko uraza gutangara cyane ni imiti myinshi hari abagerageje kugaragaza imiti imwe n'imwe bakagaragaza imiti bakagaragaza umwaka wakuriweho igihugu wakuriweho ndetse n'impamvu zawo nk'umuti witwa amfetamine mix wakuyeho kuri muri 2005 muri Canada kubera ko wagaragaje yuko utuma abantu biyongeye barwara stroke cyangwa se bo umuvuduko wo kurwara stroke wiyongera stroke ni indwara ikomeye cyane ya yindi aho imitsi isana mutima ipfunga wakanya gato hanyuma umwuka ntugere mu bwo ukaburanarwa kugira mu bwonko hanyuma ubwonko bugasa n'uhagaze umuntu agahita yikubita hasi uhereye icyo gihe ahita arwara uwo muntu bibayeho ahita arwara paralizi igihane kimwe ishobora kuba iburyo cyangwa ibumoso ariko ubwo niba ari ijisho ry'ibumoso umusaya w'ibumoso urutugu rw'ibumoso n'akaboko k'ibumoso igice cyo k'ibumoso cyo ku ndani n'amaguru byose bihita biba paralize akenshi abenshi ndetse bibakurizamo no gupfa iyo ndwara basanze ituruka hariya muri amfetamine kandi bari bamaze igihe kinini bawutanga iyo urebye umuti witwa aratrofloxacine 2006 wari wacuruzwa mu isi yose worldwide byagaragaje ko utera icyo bita serious hepatotoxicity nubango utera uburozi mu mwijima mu buryo budasanzwe bigatuma umwijima bisaba ko bawukuramo cyangwa se umuntu agapfa ni yandi magambo bigasaba ku mwijima cyo bita liver transplant or death nubango byanze bikunze uyu muti basanze utera abantu kurwara umwijima noneho bikaba byagomba kuba ngombwa ko bawukuramo bakawusimbuza undi cyangwa se umuntu akaba yapfa uyu ni umuti watanzwe ku isi yose umara imyaka myinshi uri gukoreshwa witwaga aratrofloxacine wakuweho ku isoko muri 2006 umuti witwa alclofenake 1979 muri United Kingdom cyangwa mu Bwongereza uyu nguyu utera urwaye bita vasculitis hanyuma alpidem no umuti nawo cyangwa se witwa ananire wakuyeho mu 1995 nawo wakoreshwaga ku isi yose wavaga ku isi yose ni nawo wakoreshwaga hano rero ntabwo wigeze wemerwa cyakora muri Amerika ariko mu Faransa barakoreshejwe cyane bawukuramo mu 1994 ndetse n'ahandi ku masoko mpuzamahanga ibi byose hari ahepfo uzasanga link yaho wabikura kuri iriya video link irimo hari hasi murayibona rero imiti ni myinshi cyane ndagira ngo tujye twicamo mwumva uburyo abantu ubwo abana b'abantu duhura n'ibigeragezo Elena White yagiye inama yuko mu buryo bushoboka bwose bene iyi yo mu nganda iba ari uburozi ikwiye kugabanywa cyangwa se ikirindwa rwose kubera ko ibiri mu burozi ariko nk'abadivantisi umunsi wa karindwi bumva uno mucyo ndetse n'abandi bafite aho bahuriye b'abadivantisi umunsi wa karindwi abagorozi abareforme n'abandi batandukanye bagiye babona bene uyu mucyo ariko rimwe na rimwe ugasanga buri gikorwa cyose kibaye n'abitwa ngo bafite imiti ya nyayo ugasanga bariruka arahita yirukana uducurane turaje agahita ajya kugura ibinini hari n'abasigaye babigendana agenda atamira nk'utamira udushyimbo ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane ubundi ibyanditswe byera bigaragaza ko byakagombye kwirindwa mu buryo bushoboka bwose kereka mu gihe ahari wenda n'ubundi bigaragaza ko ni urupfu rwa rukomeye hari imiti myinshi cyane ngo yitwa Alocetron cyangwa Latronex mu mwaka w'2000 uvarirwa muri Amerika wateraga ibibazo byo kwibyimvumba gatanyo mu nda cyo bita gastrointestinal adverse effects nka ischemic colitis nuza ni
ni ndwa ni ntuza iya ni ndwara ni mu bwoko bwa za za ntuza ubwoko twagerageza kwitwa nk'izikomoka mu mu bwoko ya mamibe cyangwa sagize gute hari za constipation indwara ya constipation abantu benshi barayizi ariko urongera ugarugwa ku isoko muri 2002 ariko bashyizeho amabwiriza atandukanye n'uburyo bwo kugenzura kandi bazi neza ko ari uburozi barongera barabugaru rero iyo se ni imiti murayireba iyo bita almepine iyo bita alfaxone iyo yose solone igihumbi magana inani magana cyenda mirongo inani na kane iriya ni igihumbi magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda aminopirine igihumbi magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda ibi byose byateraga indwara zikomeye cyane ama barbitale amaproxane anagestero stone aseteti antrafenine apotinine aridepanine bon nakoresheje mu gifaransa n'ibyongereza byose navanze nubwo ngira ngo byanditse mu cyongereza ntabwo nigeze nita cyane kuri za prononciation n'ibyo ariko murebe ruriya rutonde rw'iya miti yose ni imiti yagiye ishyirwa ku isoko ikamara imyaka ikoreshwa n'abantu kandi abantu bakaba bazi ngo barimo barivura kumbi barimo bariyica mu myaka iri imbere mike bagomba kuzapfa ibyo byose byajeho azaribini benzazaka benaxoprofen benzanone benzodanone beta ethoxy lacetanilanide benzitramide bifionals brotizolam bromphenac ndetse n'izindi ibi byose zateraga uburwayi butandukanye ntabwo nabona umwanya wo kugira reba nk'uyu witwa artemisol yo mu cya 1999 niho bayivanye ku isoko mu cyane cyane muri Amerika muri Malaysia n'ahandi hatandukanye ariko ngo wateraga icyo bita fatal arrhythmia ubu ni uburwayi bukomeye cyane ngo bwica ntabwo najya gusobanura buri ndwara zose hari zaterwaga impyiko izaterwaga za kanseri nk'iriya yitwa ntuza beta ethoxy lacetaminamide hano lacetanilanide renotoxic animocarcinogenicity konona impyiko ndetse no gutera ntuza kanseri mu ntuza muri animals ariko hari aba bashaka no kuvuga haba harimo n'abantu iyo babivuze muri biology izateraga iby'uruhu byateraga ibikizo zose ni indwara uriya ni urutonde rundi dore mukurikire neza murebe za bucetin za biformin za finamiodil za butamben canrenol izo zose iyo yose ari imiti yashyizwe ku isoko yose uko muyibona ukageza hari aha hasi kudi estail stilbestro besrol iyo nayo byagaragaye ko yateraga kanseri abantu ubanziriza wateraga ibibazo by'umwijima hejuru ubanziriza wa proxipi wa proxyphen wakuze ho ku isi yose wateraga ibibazo by'umutima ndetse na stroke mujye mureba neza ibaze rero abana b'abantu n'abanyapolitike ndagira ngo mbaburire Yesu ashimwe cyane ndagira ngo mburire abanyamadini mburire abanyapolitike mburire n'abaganga ndetse n'abantu bose bagira uruhare mu guhatira abantu ibintu by'imiti runaka bavuga ngo ni ukugira ngo ni icyiza rusange cyangwa se ngo barimo bararebera ibyiza abaturage ndagira ngo mbabwire ibyaha biba biri gukorwa ni byinshi cyane kandi ndabingingira kugira ngo mwihane ndetse Imana ibashoboze muzaturire n'abantu imbere y'abantu umuntu aramutse bibaye ngombwa ko yihana ntabwo ari ukubyihana gutyo gusa ngo birangiriraho agomba kwatura ibyaha mu buryo bwemerwa n'Imana akabwira abantu ati bantu
narabaroze yabikora kuri sindimo yabikora kuga inzira yacishamo zose ubuka imana yamuyobora yabyaturira kuri zoom yabyaturira kurende yakoreza ikigisho ya yajya kuri televiziyo yajya ariko agatangariza abantu ati narabahegukiye ngumba bari sinzongera ni imana imbabarire abantu ni ikintu reba nkabuno burozi nk'abayobozi bashobora kuba mu bihe runaka barabuhatiye abantu cyangwa ukaba ari umwe mu bagize uruhare mukuru buhatira abantu kandi ni warabikoze ku nkingo za COVID-19 birasobanura ngo n'ubundi warabikoze n'ibi ngibi wari kubikora ariko rero iyi miti yose yari uburozi kandi yaraciye mu bigo by'igihugu bivuga ngo bishinzwe kugenzura imiti maze abantu benshi bemera kiriya kigo cyo muri Amerika cyitwa ngo ni Food and Drug Administration mbikica uyu muti waragenzuwe neza ntibazababeshye myinshi bari uburozi bukomeye kandi bumwe babureka babuzi maze bakabujugunya hano ku masoko abantu bakabanza bakarogwa igihe cyazagera bagahita bazagenza gute bakazakura ku isoko bavuga ngo babivumbuye kugira ngo bazitwe batazitwa ko babaye abicanyi babigambiriye kandi barakomeza bakukoresha iyo babona nta gahunda yo kubivumbura rero reka mbabwire iyi yose ni imiti kugeza hari yakurikiranye hasi mu rutonde ni imiti myinshi cyane ni myinshi cyane Niri ya yose dore ya nubundi rutonde dimethylamine dihydrostreptomycin yingi zino muri za ziniza za zagendaga zikagira za ahaza kwa bintu bya za strepto ngirango uri ashaka ko aravuraga ibintu bya za strepto ko yabi biza mu bintu mu bisebe cyangwa n'iki byose bigateramo amashyira n'ibindi ahari buri kije izina ryawo ntabwo usanzwe muzi ariko mu 1970 adrevalor dimazol dimethylamine umuntu wavuzaga abantu dimethylamine vremo abantu nabo bakayigenderamo abaturage mana ujitabara abaturage gusa ariko nabo uje bahakumenya ubwenge bagende gake mu bintu babyitonderebe kujya birukana gusa mu byo babonye iriya yose n'urutonde rw'imiti ukagenda ukagera hariya kuri fenclozine acid fenclozic acid nayo yaterwaga ibibazo bijyanye n'iki hepatotoxite ibintu bijyanye n'umwijima uri abawanjirije bateraga ibibazo byo ku ruhu cutaneous reactions muri na animal carcinogenicity yateraga na kanseri uri ubanziriza fenfen wateraga ibintu bijyanye na indwara z'umutima cardiotoxicity ubanziriza ni exophon na wateraga hepatotoxicity n'ibindi byinshi cyane so rero ibi ndashaka kubabwira ngo ubu ni uburozi bwakuwe ku isoko buriya rutonde ruracyakomeje murabona iriya n'iyindi page nzanye iriya miti yose guhera kuri fenfluramine ukamanuka ukagenda ukageza kuri kavakava nayo ya nyuma yateraga iriya hepatotoxicity mu gihe uwa haruguru wateraga ibijyanye n'indwara z'umutima ndetse n'ibihaha ibintu bya pulmonaire nibindi bitandukanye ibyo byose uru ni urutonde rw'uburozi bwagiye buvanwa ku isoko mu mateka dore nanone ndongeye mpinduye page ariya ni amateka biriya miti guhera kuri nomifensin ukamanuka ukagera kuri proglimide cyangwa proglimide ibintu by'ibyo ngibyo ariko ndagira ngo mubirebe iriya yo hasi yateraga indwara z'ubuhumekero iyo miti yose ngo yari imiti yakoreshejwe n'abantu ariko reba ibibazo yabateye ukuntu byagiye bingana kandi nta wenda kuzabiba nta uri buzabibazwa ariko imana yo izabibaza abantu bagiye bagira uruhare rwo kwiyemera rwo kubikora ariko barangiza bakanamenya uburozi burimo bagira ngo bigasoza bakomeje kubikoresha ariko noneho umuntu wese wagize uruhare kugira umuti ahatira umuntu agashyiramo imbaraga
bigasoza uwo muntu yimugezemo byamugiraho ingaruka z'igihe cyavuba cyangwa igihe cyakera gishize kera uwo muntu azabibazwa n'Imana akeneye kwihana nimurebe namwe abanyamadini bavuga ngo babwiriza ubutumwa bwiza na bugingo nubakomeje kuko bakomeje kuba mu nsengero bakomeje kwibwiririza nta kibazo bakomeje kurimba amakorali yarakomeje ibitaramo bagiye bakoresha byo gukangurira abantu ibintu ndetse n'ibintu byose bagiye bakora kubajya mu ngo n'ahandi hatandukanye bakabigira mu ruhare ndagira ngo babwire ngo abantu bakeneye kwihana bino byaha nibitari byo ntabwo bazabona ubwami bw'ijuru ntabwo dushinzwe guca amateka ariko tuzi cy'Imana isaba bantu b'Imana mureke kwihagararaho ibyaha mutihana igihe kizagera gusobanukirwe neza ko ibi bintu mwagombaga kuba mwarihani kandi mwari mukwiye kumenya ko ari amahano yakorwaga ubu burozi bwose bwabaga bwaragenzuwe dore mpinduye page burozi buracya dore ngibiriya Pronesanol. Nta ni bya bindi ni imiti bya ni byashimi bivugika nyine mu buryo bwa bwayo. Ukamanuka kugera hariya. Kuri sulfamestox zaya zin. Ibyo byose ni ibintu izo zose iyo yose ni imiti. Byose ni imiti yavuye ku isoko. Ya nako n'uburozi bwavuye ku isoko bwitwaga imiti. Reba biriya byose muri ampindu indi page. Yero gere hepfo cyane nindu indi page gera hepfo cyane reba imbere na hereye nindu indi page gera hepfo cyane reba hariya iyo yose ni imiti y'uburozi Yesu ashimwe cyane turacyajyana mbese ndagira ngo rwose mumbwire namwe ni murebe iriya miti uko ingana Imana ibahumugisha Ubu bwose n'uburozi bwabaye ku isoko abantu baraburya abantu baraguterwa abantu bagira gute bamwe wenda barabukubitirwa abandi bagenza gute kugira ngo babifate niba umuturage avuze ati jyewe ibi bintu ntabwo bifitiye icyizere urabona hari umuntu wakagombye kuvuga ngo ndabiguhatira byanze bikunze ngo banegetse ngo mbikore ngo barimo babasaba raporo ngo barasaba kugira gute ngo barasaba raporo ngo barimo barasaba ngo hari amafaranga bazanye ngo turashaka kugira ngo tugire ijana ku ijana ngo turashaka ngo kugira ibintu nk'ibyo byose ngo turashaka kubagirira neza mu gihe umuntu we uyitira mu bugingo bwe yavuze ngo ibintu simbishaka hagashyirwaho imbaraga urabona ibyaha biba bikorwa n'abantu ariko ikibazo gikomeye nuko abanyamadini baguye muri mutego barenga ijambo ry'Imana bajya kwivanga mu mitara barebaga bajya kurimagura ubugingo bw'abantu none abantu benshi bamwe bahindutse barapfuye barashinguwe abandi bagiye bagwa hirya no hino ntibanashingurwa abandi na mubu n'ibisedegeri bazapfa vuba abandi bazatejwa bundi bamwe bahindutse abasazi bahindutse abarwayi bo mu mutwe abandi mbese mu bwonko ibintu byarivanze abandi barwaye imitima abandi bakozwe na za diabete abandi barwaye nabi abandi birirwa bihirika ibyo bintu byose banyamadini mwagize uruhare muri ibi bintu murabona muzabirokoka niba mutihana ibyaha byabo niba muri kubona neza ko abantu bapima ibintu barangiza abana b'ubwabo bakabona ko ari uburozi cyangwa se bakaba batazi ko ari uburozi bazi ngo babipimye nyuma y'imyaka bagasanga bwari uburozi kabuhariwe bwagiye butera abantu gupfa batagira ingano none mwebwe mukabamo ukabugira waragize uruhare cyangwa ugira uruhare mu guhatira abantu ibintu by'uburozi umuntu akakubwira ati ubu ni uburozi abadogiteri benshi cyane kubera propaganda yari iri muri bino bintu abapasiteri abagerageje kubyitambika bose bahuye n'ibibazo bikomeye abaperezida barapfuye ba Pombe Magufuli ba Pierre Nkurunziza ba bari aba perezida wa Haiti abayobozi bagiye bakomeye hirya no hino abadokiteri bakomeye ejo bundi Dr. Rashid Buttar murabizi ba yarapfuye n'abandi badokiteri bagiye bakomeye cyane abantu bakomeye b'ingenzi mu babazi bafite amakuru ibi bintu barabizize ariko mu gihe bigaragara kandi bari kuvuga ngo turarinda abaturage banyu ariko umuturage wo hasi aho ngaho umuntu wakagombye nk'umudivatisi wakagombye kubariza umwuka w'ubuhanuzi wakagombye kubaza ibintu yarangiza ubwe ndetse n'amakuru make rimwe na rimwe kubera n'uburangare abantu baba baragiye bagira
agashira mu imbaraga ugaka akagenda akonona akiyonona ubwe akajya konona abagize umuryango we akajya konona itorero rye agashira akanabwiriza kugira ngo noneho narangiza yemeza abantu ko bagomba kujya muri buno buyobozi aba bantu waroze ukaba wararushije uburozi usanzwe akora uwo mwuga uratekereza ko bizakugwa amahoro niba utihanye imbere y'Imana kandi ngo wature ibyaha byawe ndashaka ko mubitekerezaho bavandimwe kwegere hepfo ndaje ibijyanye n'ibyinshi ibiri kuba n'ibyinshi cyane ntabwo nabijyamo murabizi neza ko COVID-19 kugeza ubu ngubu abantu bate bari gute batewe inkingo bamwe baravuga bati nta kibazo turumva turi amahoro ariko abandi benshi imbaraga zarashize umuntu wateruraga ijerekani arimo arayiterura bimugoye imbaraga ziri gushira mu bantu bagenda bumva kandi bitewe n'uburozi bagiye kwishyirishamo reba nko guhatira umuntu ubu burozi buri kwica abantu nawe ibaze ko warahabye abantu ibintu nyuma y'igihe runaka ukazavumbura ko wari wiroze nawe ukamuroga ubwo urumva bitazagutera agahinda umugabo umwe wiciwe umugore muri ubwo buryo ubuhamya bwe narabwumvise numvise amakuru yayo makuru yayo biratangaje umugore ni muzima ari aho ngaho ba gitifu barimo barahiga umugore arimo arirukanka umugabo arirukanka baragira gute bakatakata ariko igihe kimwe babagwaho birirwa bahiga iriya ari jenoside ikomeye cyane abantu bakeneye kwihana iriya ni jenoside ikomeye cyane yakozwe muri ino myaka itatu ishize na bugingo n'ubu iriya ari jenoside ikomeye abantu bakeneye kubyihana umuntu wese wabigize mu ruhaka bitiza umurindi ku rwego urwo ari rwo rwose akwiriye kwihana kuko yakoze amarorero turimo turabibabwira kubera ko Imana ibafitiye urukundo ikeneye ko mwihana kandi irashaka kubagirira neza hanze twihute nshaka umusozo mbareke mugende ibyo twavuga ni byinshi ariko Imana iba ariyo yumvikanisha uburemere bwa bino bintu mu mitima y'abantu umuntu wese wagize uburyo bwambanira ubugingo bwe akabushyira mu isoko ry'imburamumara akajya kubugurisha akajya gutanga umubiri we muri Babuloni kugira ngo Babuloni itunde amafaranga bakoremo ntagira ingano ni menshi cyane yenda ningera hepfo hari igihe nabibona nubwo nenda gusoza ariko hari igihe nabibereka ari byiza ariko nagira ngo mpabwire buri muntu wese abitekerezeho umugore bamwirukanka umugabo baraza baba barabatunguye ariko inyubako y'umugabo aho bari barubatse dushe bari bashyizeho iyinjira mu gipangu n'isohokera hanze agitifu baraza baragota n'abaki bose nizo za dasuko baba baraje kwa kundi mu bizi n'amakipe yabo za polisi nuko baraza bagari biro aho ngaho abaje nyine ngo nabaje naho ngaho ntumbaze ko barana abazaga murabaza barinjira mu gipangu bati murajya kwikingiza abandi bati ntabwo tujyayo ntabwo tubishaka bati uyu munsi bwo ntabwo mu biroko kumva ko ngo mwarokotse byinshi ngo mwagiye muducika ubu ntabwo mwongera kuducika urakingirwa mwanze mukunze umugabo ari inginga ariko ntabwo bigize ntabwo byakunda rwose mu byihore ariko acirisira umugore ngo ace hepfo ariko akabona umugore ntabwo ari kubireba umugore amwegere amubwira ati hunga agerageza kumureba ijisho reka dawe umugore ntiyabyumva amucira amasiri ariyeranga byose ariko abona ntibikunze nuko aravuga ati ibyo aribyo byose buriya wenda uko yabitekereje yaravuze ati buriya Imana iraza kumuvugira amashaka uburyo hari ahantu hari akaryango yari kunyuramo agahita agenda umugabo nawe agenda Yesu ashimwe agenda nawe agiye muri dushe bari muri tuwarete muri dushe mu byaha agezeyo ikintu cyabaye we yahise asohokera mu muryango w'inyuma bayagiye abandi baramutegereza baramubura bafata umugore we baramukingira ku ngufu ibaze ko abantu bageze ku rwego bafata umuntu bakamukingira rumwe bagahita bamukubita doze ya kabiri bakamukubita n'iya gatatu uwo bavuze ngo n'igishaka gipfe ntacyo kikimaze ngo ntacyo kitumare ngo n'ibishaka bipfe
wigeze ubona umuganga muzima koko ashobora gutera dozi imwe agatera doze ya kabiri y'umuntu adafite gahunda yo kumwica amaraso y'abantu mwavushije muzayabazwa niba mutihane ariko ndimo ndabararika kugira ngo buri muntu wese yihane wumva rino jambo ibintu birakomeye cyane umugore baramufata baragenda baramukwikira nduzi ko ari umukwikira uhereye umunsi atangira kurwara nyuma y'amezi makeya arapfa bose abagize mu ruhare bazi neza ko umugore ariwe bamwishe bamwishishije urukingo imana ifasha abantu bose kugira ngo bumve ibi bintu kuko ni ibintu biteye ubwoba cyane aba bantu barimo baragenda bagwa uyu nguyu ni uwo muri Denmark umuyobozi yari arimo ari imbere y'abantu bagiye kubona babona muri presentation yari arimo abaraguye benshi barimo baragwa reka turebe babona araguye abantu bari kugwa kuriya abantu barimo barapfa abantu barimo baragwa mu buryo bugiye gukomeye cyane kandi abantu babigize mu ruhare babajwe ko n'abanyamadini usanga barimo ugasanga bakuru b'amatoro babishyizemo imbaraga ntimuzagaruke muri urusengero cyangwa muzagire gucyara gutya mugo bakwikingiza mugo bakugira gute itorero ry'Imana rigomba ku abantu bagomba kumvira ubutegetsi bagomba kumvira iki ibijyanye n'ubuzima umuntu abyivanga mate bijyana no kumvira ubutegetsi gute umuntu ni muzima azikontrola afite uburyo yivura uri kumupakiramo ibintu by'uburozi ejo bundi ibibazo agize aba bantu bari gupfa urabona mudafite kwatura babigize mu ruhare mwese gukoresha bibiliya nabi mari gumugisha niko uriya muvandimwe mwavuze ati misquoting the bible ndagira ngo bavandimwe buri muntu wese arebe ibyo arimo hato bitazagenda bikamugiraho ingaruka kandi abikinisha reka twigarukire rero ejo bundi icyorezo cya COVID-19 bati kirashoje ubu ntabwo kigihangayikishije nyuma yo gukina ikinamico yakinwe ntabwo ndi buyinjiremo cyane bati kirarangiye mbere COVID ikimara no gutangira twari tuzi igihe izama makuru twari tuyafite ko igomba kuzamara mu myaka itatu ariko abadakurikira nta makuru bari bafite kandi si uko ibyigisho bitigishijwe ngo babwirwe ngo bimeze gutya na gutya ahubwo abantu barahuze ntibashaka no kumva abadivantisi umunsi wa karindwi bo bari baradukanye ibiryo kuvuga ngo mwirinde ababwiriza gutya mwirinde ubuhanuzi mwirinde social media mwirinde byo ababwiriza bo kuri YouTube n'iki byose kandi nyuma yaho na ba bandi ugasanga na sisiteme yacu nayo igira ibyigisho kuri za YouTube nayo hose mwirinde zungu n'ibindi byinshi bitandukanye ariko bwari uburyo kubera ko bari bamaze guhagarika ababwiriza bavuga ukuri bwari uburyo bwo kugira ngo abizera be kugira ahandi bahurira nabo batazi ko ari umugambi wateguwe na Roma kugira ngo abo bantu bagenze gute bavanweho kugira ngo umucyo wari gutanga ugire wagombaga kuba warafashije abizera bakamenya uburyo bagomba kwirinda ariko kubera yuko ingabo y'ukuri ijambo ry'Imana yashyizwe ku ruhande abizera b'abadivantisi nabo bahindutse mu myi nk'abandi ku buryo abari kurokoka buno buhumyi ni bake cyane ndagira ngo mukurikire umuntu wese agomba kwitandukanya n'ibizira kandi umuntu ukomeza kwikurura mu bizira agakomeza kujya gufatanya nabyo azahabwa ku bihano byabo azahabwa ku bihano bizahabwa abazanye ibizira ari uwabizanye n'uwabiteye inkunga n'uwabitije umurindi n'uwabigaragayemo akabijyamo akabikifatanya nabyo uwo muntu bizamugiraho ingaruka mwagarutse bwoko bw'Imana mukareka kwiyahura dore amagambo yantangaje mu minsi yashize kino kinyamakuru kitwa The Defender cyavuze amagambo akomeye cyane handitse ngo Bill Gates n'ejo bundi rwose
after reaping the huge profits selling BioNTech shares, trashes effectiveness of COVID vaccines. Nyuma yo gusarura kayabo k'amafaranga k'inyungu mu migabane yo muri kiriya kigo cya BioNTech kubw'inkingo mu nkingo za COVID-19. Bill Gates long recognized as one of the world's foremost proponents of vaccines. Umwe mu bantu bamenyekane ku isi yose wa mbere uteza mu gushyira imbere inkingo raised some eyeballs at the recent talk in Australia when he admitted there are problems with the current COVID vaccine 19. COVID-19 vaccines. Bayazamuye amaso avuga muri Australia igihe yemeraga ubwe ko hari ibi bibazo mu nkingo za COVID-19 ubwe nyuma yo kubishishikariza za guverinoma mu nyuma yo kubishishikariza abantu nyuma yo kubigenza gute yatangaje ubwe ko mu COVID-19 zahari ibi bibazo abaperezida batandukanye bavuze amagambo ngo nta kibazo abaturage bazifate abayoboza abaministri abashinzwe ubuzima n'abadogiteri bo kwibera babahawe akayabo ngo bakore ibyo bintu runaka bitandukanye ni ibintu bitandukanye bitangaje cyane ariko ayabo baba bayakuyemo ariko abandi bo babasigaye bahindutse ibisenzege noneho uburozi bwageze ku isoko bwamaze kuza mu minsi mike iri imbere ni inkingo za malaria ni inkingo za sida abantu bagiye kuzajya ubu umuntu abana b'abantu bamaze guhinduka nka kobayi bahindutse puberi aho amadeshe y'ibiti byose n'ibisigazwa byo mu laboratwari biza kumenwa mu mibiri y'abantu kugira ngo babacuruze Babuloni iracuruza imibiri y'abantu kandi maze kwikungaza mu byo buteye ubwoba ariko umuntu bigira mu ruhare umuntu bitera inkunga umuntu bikangurira abantu kabikangurira abizera bawe kabikangurira abizera abayobozi baka mu mudugudu wawe bakagari kawe mu murenge wawe mu bakarere kawe b'igihugu cyawe cyangwa se ba province yawe ukabakangurira ibintu ziko ari uburozi ugashyiraho imbaraga wakabakangurira uvuga uti ndashaka kubakiza birashoboka ariko noneho kugera ku rwego gushyiramo imbaraga kandi tumaze kubona ibihamya bigaragaza ko ibintu byabaga byarizewe kera ibyinshi byagiye bigaragara ko byari mu burozi bukomeye tumaze kubona urutonde kandi urutonde biriya ni uruto cyane mwaretse abantu bakihana ko ari bwo bazarya ibyiza byo mu gihugu nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga hariya baranditse ngo kiriya kinyamakuru cyitwa today.com ejo bundi mu kwa gatanu tariki 8/2023 handitse ngo Pfizer vaccine bonanza slows but Bill Gates sold early made a huge profit amagambo muyitondere cyane hey umugiye ibintu bijyanye n'inkingo za COVID bya Pfizer byagendaga bigabanuka n'ahandi ariko Bill Gates we ngo mbere yuko bitangira kugabanuka mbere yuko ibicuruzwa bitatangiye kugabanuka ntuza we Bill Gates yari yarabimenye mbere arangije atagurisha imigabane ye yari afite muri kiriya kigo amaze gukura amakayabo k'amafaranga none ikibazo umuntu akagira ngo wenda abantu bagira ngo ni inkundo cyane zateye ibintu kumva abantu barimo barikorera amakayabo mu bigo by'amafaranga mu bigo ariko abantu nabo ugasanga nk'umuntu ni umukuru itoro n'umubwiriza butumwa nawe yabikanguriye abantu kumbi arimo arafasha arimo arifashiriza abanyamafaranga arimo barabacururiza ndetse bamwe arabacururiza ku isaba atari kubashakira abakiriya bakorera advertisement arimo abandi abafasha kwica abantu ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane abantu bakeneye kwihana maze bamaze gukora ibyo ngibyo akayabo k'amafaranga amaze gukorerwa nuza WHO umuryango w'abibumbye ushinzwe ubuzima COVID-19 no longer constitutes a public health emergency ngo ubu ngubu noneho icyorezo cya COVID-19 ntabwo noneho kigize cyangwa kikiri
ikibazo rusange mbese ikibazo giteye cyihutirwa ni indwara isanzwe ubundi ibibazo byihutirwa ni irinda ariko ubu COVID byasoje ibyo babisoje ejo bundi ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu 2023 baba barayirangije hashize imyaka ingahe hashize imyaka itatu kubera yuko batangaje ko reba hariya kurikira uriya rubuga rwa World Health Organization cyangwa ikigo n'ubundi cy'isi kiriya gishinzwe cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe ubuzima batangaza ngo COVID-19 public health emergency of international concern global research and innovation forum baravuze hari hapo almost 30th January 2020 ku itariki ya 23/03/2020 following the recommendations of the emergency committee bishika bakurikije inama bagiriwe na ntuza na komite ishinzwe ibyihutirwa cyangwa biremereje donc biri imagine the WHO director general declared that the outbreak constitutes a public health emergency of international concern yagiye icyorezo cya COVID ngo cyatangiraga ngo yahise atangaza yuko kigiye mu bintu byitwa public health emergency of international concern ubwo niho cyatangiye kwitwa icyorezo ariko ndagira ngo mbabwire bavuze amagambo hari yakomeye cyane nshaka ko mwita kuri kariya kantu the COVID emergency might end after 3 years but the virus is still a threat virus irahari ariko imyaka itatu miremire ni koko ni imyaka itatu miremire yatubereye miremire cyane yabereye abatuye isi miremire ibyo rero iriani CDC niko bagaragaje imyaka itatu bayigarukaho imana idufashe cyane kugira ngo tujye twumva uburemere bw'ibintu World Health Organization bavuga kuri biriya ntabwo mbitindaho na biriya simbitindaho bigomba kugenza gute ni ibintu bigaragara byumvikana nuko bimeze nyine yuko bavuze ko kitakiri icyorezo kidasanzwe ariko imyaka itatu mwita ijambo imyaka itatu reka mbereke iriya kabu urebe neza ko ari ibintu byari byarateguwe iriya kabu muzayibona muri dokima ni dokima uri kuyibona uriya mirongo nureba neza mu gihe iri dokima yasohotse muri 2013 mu gitabo cyo mu Budage aho bari bari guteguriza icyorezo cyari kigiye kuza kandi ubwo bagishushanyaga bagaragaje imyitwarire yacyo bagaragaza bahera ku munsi wa zeru bageza ku munsi w'1980 fata 1980 ugabanya 360 uraza gusanga ari imyaka itatu yuzuye wenda washyiraho 365 wenda akaza 2 n'iki byose ariko muri rusange ni itatu kubera ko biracyakomeje ariko biragaragara neza ko COVID nibyo bari bakoze bari babigeneye imyaka itatu impamvu itatu bagomba gukora ibyo bashaka akayabo bakabara kabonye gahunda zo gukontrola abantu babateyemo intuza bakaba batangiye kuzisetinga neza noneho barangiza ibyo babirangiza bagahita baha abantu poze bikitwa ko ari ingingo zakoze igitangaza hanyuma bagahita bazana the next pandemic icyorezo kindi gishobora kuza ejo bundi muri 2025 kandi kikazica abantu benshi hagati aho ngaho niyo kitahamya muri 2024 gutyo aho ngaho muri ibyo bihe icyorezo kiri mu nzira cyaje kandi kiremereye cyane mana ifasha abantu kuba maso cyane akagahe duhawe nako kugira ngo twongere twisubiremo ariko mujye mureba neza uburyo ibintu abisi baba barabiteguye kandi barangiza ugasanga byanditse ibintu bikomeye cyane cyuti z'umusaraba rero navuga ibintu byinshi cyane ariko turacyari kumwe ejo tuzaba turi kumwe kuri the last call messages ndetse n'abandi gutanya no gutangira isabato no kwisabato mbere ya saa tanu nyuma ya saa icyo nsaba ni ukugira ngo buri muntu wese abe maso niba mubona neza uburyo isi yose isi yamaze guhaguruka satani ihagurutse kugira ngo yonone ikiremwamuntu umuntu nawe muntu w'imana akabigiramo uruhare yiyonona cyangwa yonona bagenzi be yonona ikiremwamuntu turimo turiga icyitwa kwitandukanya
turimo turiga uburozi buri ku isoko ndetse n'ubwamaze kurivaho uyu munsi uburozi bugiye kujya ku isoko uburozi buri ku isoko cyangwa atangiye kujya ku isoko ni inkingo za covid za malaria ni inkingo za sida mube maso igihugu cyitwa u Rwanda cyo bigiye no kubindira aho n'imana n'intuza n'ibintu by'inganda birimo biraho bimwe ariko inkingo za covid za malaria n'inkingo za sida ntibibaka ntimubikinishe niba warashize imbaraga mu kwirinda urukingo rwa covid 19 imbaraga washyizemo ni nazo ugomba gushyiramo wirinda urwa malaria n'urwa sida impamvu ni uko ibintu uburyo tekinoloji ikoranabuhanga rikorawe ni rimwe jyewe ndagira ngo mbabwire abantu twabanye barabizi abo twari turi kumwe barabizi nkimara gusoma ngacukumbura neza nkamenya ibiri mu ibigize urukingo rwa covid 19 nabwiye abantu ndababwira ngo ni mwitege mu minsi iri imbere yuko hagiye kuzakurikira urukingo rwa malaria n'urwa sida nazibuze arebye zibabwira nta tangazo na rimwe ryari ryaza ndababwira ngo ibi nibyo bizakurikiraho nkurikije ibyo nabonye bisobanura ngo hari icyo urukingo rwa covid 19 rwagombaga gukora kubijyanye na malaria ndetse na sida byagombaga gusaba ko mu minsi iri imbere hagombaga gukurikiraho inkingo kubera ko umuvuduko wa malaria n'uwa sida byagombaga kwiyongera mu bantu mitavuga ngo nimwitege ko inkingo zizakurikira hari ebyiri ariko ibintu byantangaje kandi byatangaje nabo nabibwiye nuko nyuma y'igihe runaka ndetse kihaciyemo iminsi rwose igihe iryo tangazo ryaratangajwe ko agiye gutanga inkingo za malaria n'iza sida rero ndagira ngo mbabwire bantu b'Imana nimureke tube maso dusenge impamvu bakingira bene ibyo byorezo nyine aho urukingo rwa covid 19 rwasoreje niho urwa sida n'urwa malaria bizatangirira kubera ko uburozi bwinshi uburozi buke bugomba kugenda bwongerwamo mwibuke neza ko porogaramu iri ku isi ibihamya twarabibonye cyane mu byegeranyo bitandukanye nuko hariho gahunda yo kugabanya abaturage ku isi ubundi ngo abaturage benshi ku isi harimo abaturage benshi bitwa yuzuye itazi n'abaryi b'imbura bumaro isi igomba guhanagurwaho abantu nabonye wa mugabo wa mudamu watanze ubuhamya wabuhoze mu nama muramwibuka w'umuzungu hari umuvandimwe wabikozemo icyegeranyo umwe murabyibuka ubwe wa muri mu nama ubwa mbere bapanga yuko bagomba kurimbura miliyari esheshatu we yabyitangiye mu buhamya w'ubwe igihe kiragira abona ibyo bintu nta kigenda abisezeramo ariko kubera ko yakunda kugaragaza n'ubundi konsani agaragaza ko atari bizimana aho bari babumereye nabi avamo ariko amaze kuvamo bemeza ko batagomba guhita barimbura esheshatu ahubwo bagomba guhita barimbura zingahe bagomba guhera kuri eshatu miliyari eshatu z'abantu hanyuma uko bucya bukira buri mwaka hakaba hari abagomba kugenda bapfa ibyo bintu ni ibintu n'ubundi byagize ubwe atanguwe abanye aravugaga ngo isaha n'isaha mushobora kumva nanjye ngo napfuye kandi nyuma y'iminsi mike abivuze yahise apfa koko yahise akora impanuka y'indege rero ndagira ngo mbabwire birasobanura ikirere impamvu iyo nkingo baziteguye zigacinege umubiri w'umuntu abatapfuye iyo bapfuye harimo inyungu nyinshi kuri bo za satani icya mbere hari abapfa bakaboneka bagapfa abo ngabo iyo bapfuye icya mbere haba habaye ikintu cyitwa kugabanya abaturage kandi ikindi cya kabiri uretse ko baba bagabanije abaturage nk'uko ariyo ntego yabo baba babonye n'ibitambo batambira ibigirwamana byabo umuntu arapfa bakamugira igitambo rero urumva bagabanyije abaturage babonye igitambo ibitambo atamba y'icya kabiri inkingo n'ibikorwa byo gupima n'ibindi byose bizamo amafaranga bihita byinjiza amafaranga menshi cyane bakoreye amabiliyoni n'amabiliyoni atabarika bayakura mu nkingo na biriya na ziriya serivisi z'ubuzima binjiza akayabo rero numango rero kuri bo ni iterambere ikindi niko bari kugenda bakora umuntu bamugira genetically modified bagenda buzuza umugambi wa satani wo gukuraho ikiremwa muntu cyaremwe n'imana bagashyiramo ikiremwa muntu cyamaze guhindurirwa gene
cyangwa cyamaze kononwa maze iby'Imana bakabikuraho ibyo bintu byose biba biri progressive ubwo icyorezo kimwe bafata icyorezo ntuza rwa rukingo rwa mbere barangiza rugasiga rwononye abantu bamwe badapfa abandi bagenduka ibisenzegeri urwa kabiri buzabavanaho cyangwa bagwe mu nzira n'abandi bapfe bagende bagabanuka kandi ni kubigirwa amana bibone ibitambo bihagije kandi ni nako noneho ubwo ngubwo niko n'ubundi barimo bazahaza na kera bikazaza kandi hakazamo na facteur économique n'amafaranga akaba arimo aragenda yinjira mu gisi yo ibijya mu kangaratete bo bigwizaho imitungo. Babuloni yatungishijwe n'ubwinshi bwabo bw'imibiri y'abantu bamaze kugira kobaye bakazigwa bakabagenza uko bashatse. Rero ndagira ngo abantu babe maso inkingo za malaria nta tandukaniro zifitanye n'iza COVID-19, nta tandukaniro zifitanye n'iza SIDA, nta tandukaniro zifitanye n'iki, byose umugambi n'umwe. Mube maso musenge kugira ngo mutajya mu moshya, kandi ndasaba n'abayobozi mu bya politiki, ndabizi neza ko harimo ababikora kubw'urukundo bumva bakunze abaturage. Ndabizi ko harimo ababikora kubw'urukundo bumva bakunze abaturage bavuga ngo reka tubarinde, abandi bakajya guhata abantu bavuga ngo reka tubikore ngo ntibabyumva ngo bazabyumva ubutaha, ngo barimo baragirira neza abaturage. Ariko bayobozi mukora bene ibyo ndagira ngo babwire ngo dufite amakuru, tuba dufite amakuru, twahawe ubuhanuzi kandi tunavugana n'Imana tukamenya amakuru ngo reke kwica abantu. Ibyo bintu nta kintu bimaze, wenda nza uko Imana izashoboza nzagaragaza n'ibindi bijyanye n'ibingi murebe ingorane uburyo ibi bintu bigiye biteje ingorane cyane, kandi murebe n'uburyo ingaruka zabyo ari mbi cyane. Mu gihe isi yo yibwira ko iri kujya ahantu heza, kumbi yimiraga na ahantu hari n'abantu bagana ahantu habi. Bavandimwe, umuntu wese uzi ko yagize uruhare mu bumwe cyangwa ubundi mu kugira abantu bagenza gute barogwa cyangwa nawe akaroga abantu cyangwa nawe akiroga akaroga n'umuryango we, uwo nguwo ndamusaba yihane. Umva, amasengesho menshi wakora, ibiterane byinshi wakora, amavuna menshi wakora, gushonyagizwa wagirirwa, icyo wakorerwa cyose, imitungo waba warahawe, ntacyo bizamara. Ikizagira icyo kimara nuko bihana ibyaha byawe. Mureke kurenza ku byaha, insengero zuzuye abantu bakoze amarorerwa ariko bakagomeza kwibwira ngo Imana irabemera. Jambo ry'Imana rivuga ngo umwuka wera azava ku nsengero, ngo abatambyi na rubanda ntibazigera babimenya. Umwuka wera azavanwa ku ngo amatorero azasigara, insengero zizasigara zisengerwamo n'abantu bamaze kuvanwa umwuka wera. Ndagira ngo mbabwire ngo mube maso cyane. Iyi ngingo tuzazicukumbura mu biganiro turi imbere, tuzacukumbura ibintu biremereye cyane. Ndasaba ngo ntuzabure ibyigisho bikurikirane cyane. Reka tube maso dusenge tutajya mu moshya. Kandi bana b'Imana namwe babashije kuba maso, mukagerageza kugendera mukoresheje ubushoboka byose uburozi buriho, buri ku isoko dore bwavuye ku isoko ko bwavuyeho ariko buriho, ndetse n'ubugiye kuza mukaba mwarashyizemo imbaraga. Ndagira ngo mbasabe ntimutendebwe. Uyu munsi hari ibintu bimeze nk'ibihe by'agahenge, abantu bumva abari mu bihe by'agahenge babonaga ibintu byarakebutse, abantu bamaze kwirara babona ko ubuzima busanzwe bwabaye ubuzima busanzwe, bakavuga bati burya ibintu byaragize. Bamwe batangiye kuvuga ngo twari abakaburya, abandi bakavuga bati twari burya ngo burya twari twahubutse ibintu burya byagombaga gukomeza, abandi bati twagombaga kuba tuzi ko turi tugiye mu ishyamba, hanyuma Yesu akazahita agaruka, ugasanga baracibwa intege n'ibintu bibonetse ibyo aribyo byose. Maze barangiza kubera yuko hari n'abandi babakwena babagaragariza ko bihuse cyane, maze yewe n'amakorali yandi twizeraga amwe yaguye ageza ahantu habi cyane, agasigara ari kuvuga ngo ararika bo mu mashyamba. Indirimbo ya korali Ubugingo Bushya yarantangaje. Korali Ubugingo Bushya yaririmbaga ubuhanuzi, yari korali nziza cyane, twaranayikundaga, ariko korali imeze nk'imaze kugera ahacecekerwa, ibaze kugira ngo barimbe ngo abantu ngo dore ngo bararongotana mu mashyamba ngo tubatumyeho marayika. Umuntu afite ubujiji,
afite ubujiji ntazi n'ubuhanuzi ahubwo yaraguye none idini system irimo iramukoresha ngo avuge ibyo nawe adatekereza kugira ngo aryo agaragaze ko ibintu biryoshye arabatuma bose mu mashamba aho bagiye ko bazi ibyo barimo we mu gihe yicaye ku burozi ntazi ibyo aribyo arimo araroga abizera abizera barimo bararoga n'abayobozi b'amadini ntabwo bazi aho ibintu bigeze ariko abantu barimo barababwira ngo ni amahoro amakuru araririmba bakavuga bati ibitaramo byakomeje amavuna twayakomeje ariko ibyo bintu n'ubundi ijambo ry'Imana rivuga ko niba bazi n'izirangira bizakomeza rero ndagira ngo abantu be kwikanga kubona bari gukoresha amavuna hakaza abantu benshi ndagira ngo abantu be kwikanga kubona bari kuririmba bakaba bari gusohora za DVD na ibitaramo bya za jena za mifemu bikomeje mwijuru ibintu birahinduka abantu bo bagakuma bakaguma mu bindi bintu imihango izakomeza mana bahumugisha ndabona mu babana nabandi bari gutangaza ukomantere kuri ibyo bintu ndagira ngo babwire ngo imihango izakomeza abantu bashobora kuzagwa muri iyo mihango bakibwira yuko ibintu bikira amahoro kandi ibintu byarazanje kandi mana yaramaze kubavaho dimanche dore igiye gutangazwa kandi ijambo ry'Imana rivuga ko badivatisi umunsi wa karindwi bo baha umucyo mwinshi abantu bakomeza kuguma mu bugome baramaze kumenya yuko ibintu barimo ari ibinyoma bazabiba abo ngabo ikimenyetso cy'inyamaswa bo kizana bajyaho mbere ntabwo kizategereza abandi batazi umucyo soba mugani Yesu yabambwe ntiyabambwe aba gahunda zo mu rusengero zigakomeza ntibana muvunya amaguru bavuga ngo reka tujye gutangira isabato ngo niturangiza ngo duhite ngo tuzagere kuri umuntu uza kuri bavunya amaguru bya bisambo ntabwo Yesu we bamuvunya amaguru ahubwo baje kumuvuna basanga byarangiye ariko baravuga ngo twihute tubavuna amaguru kugira ngo noneho tubone uko twinjira muri Pasika neza reka mbabwire suti zanjye Imana y'amahoro ibaho umugisha Imana y'amahoro ibagirire neza nimushikame abantu babashije kurinda ubusugire bwanyu abantu mwabashije kwemera kwihanganira imiruho kugira ngo murwanye uburozi bwari buri ku isoko kandi mubashe kurwanya ibyo Satani ari kuzana mwe kwitambira ku gitambiro ku bitambiro bihumanye mwe kwihereza Satani ngo mwe kwikoresha n'imiryango yanyu n'abanyu n'inshuti zanyu Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza mwe kucika intege kandi undi muntu wese uzi neza ko yarangaye yarangiza agashyirisha ubugingo bw'abantu mukaga bamwe bakaba barwaraguye abandi bakaba bari gupfa abandi bakaba bamerewe nabi abandi bakaba barahinduwe abakene abandi bakaba barahinduwe barahinduwe urw'amenyo kubera uruhare runaka wabigizemo ibyo bintu ndakurarikira kugira ngo wihane reka buri muntu wese abasha kubera icyo Imana igushakaho Uwiteka arashaka ko twisubiramo Uwiteka arashaka ko ibintu bihinduka reka rero tube maso kandi tubashe gusenga twiyegurira Imana cyane isomo risoza riravuga ngo bakabiri rwa Petero kica cya gatatu murongo wa 17 ndarikunda nuko rero bakundwa ubwo muburiwe hakiri kare mwirinde muteyerwa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushika amakwanyu ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icyubahiro kibe icye none n'iteka ryose amina Uwiteka baho umugisha kandi abakomeze mu izina rye amina reka dusenge Imana abishobora gupfukama abatashobora gupfukama nabwo muraha Imana icyubahiro mu buryo buboroheye Data wa twese mwiza uri mu ijuru izina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze kuko utugendereye utweretse ko Babuloni iraroga cyane iracuruza imibiri y'abantu iracuruza ubugingo bwabo kandi kibabaje nuko abantu bo barimo baragenda babigendamo nk'intama z'imbagwa nuko ugenda bashoreye bagiye kubagwa ntibazi iyo bajyanwa n'iyo bavanwa ahubwo imitekerereze yabo ninda ibyiza biri imbere tugiye kurya tugiye kugira ubuzima kandi bigasoza ubuzima bwanze ndetse bushyizwe mu manegeka Mwami Imana turakwinginze cyane ngo gutuburiye abamaze igihe bashikamye mu kuri kwawe kandi banga kwiyandurisha uburozi nk'ubwo ngubwo bwa Babuloni bita ku miburo y'ijambo ryawe mu buryo bwose turagusabye ngo ubahe umugisha turagusabye ngo ubakomeze
turagusabye ngo dukomeze cyane mwami kandi uzaduhe gukomera kwe kuzacika intege cyangwa tugisariye ahubwo abantu bose bakwizera muri ubwo buryo uzabahe kugera mu bwami bwawe bataguhisare tuzi neza kuri gutegura 144 kandi benshi bo muri bo bazabibonekamo mu gihe cyose bazakomeza gushikama rero ukomeze gushikamisha abana bawe natwe turimo uko dufukamiye nyine kandi abantu bose bagize uruhare bagize mu bihe runaka mu buryo buke cyangwa bwinshi mu itangwa ry'uburozi bakaboga abantu baba bakoresheje igitugu cyangwa se kubashyeshyenga cyangwa bakabagenza ukundi cyangwa bakabatungira urutoki no mu bundi buryo bwose genocide ikorwamo turakwinginze cyane kugira ngo ubahe imitima imenetse bicishe bugufi babashe kwihana abatuye ibyaha byabo kandi nawe mwami nibaza bagusanga bakire kuko tuzi neza kuri umunyambabazi ntabwo ari byo tukwigisha ariko turagusaba nk'abantu tugirire neza uduhe umugisha ibyigisho Imana waduhaye mwami nubundi bizakomeza ukomeze kubana natwe ariko uwumva wese iki cyigisho turakwinginze ngo umugenderere kandi ubukore bitangaza urakoze kutwumvise uduhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amena amena.